Kazi. Mabuja, mabuja, mabuja. Subira mu gikari wanjye ku gisa cy'ikigo. Mbabarira, mama yarambwiye ngo ntihazagire umuhungu njya hejuru. Niyo mpamvu nge Kamariza ntabaho nafite isheke ku ruhande. Reka nkubwire ngewe gitifu kimomo. Nambe ngiye kukwereka ukuntu ndi serious, ngiye kujya ndisha ifi inkoko. Mbanoga rwa butogo, kuva naba niwe mbwiye amagambo nk'ayo ngo ngana gutya. Uzambera umugore. Urakoze cyane, mukobwa mwiza. Akazi ko mu rugo kararyoha iyo ufashe akanyama n'agafiriti ukabishyira ku isahani. Ko mu rugo kararyoha yewe. Gusa akazi ko mu rugo gashyiraho ifiriti, bosi wawe yaje arya ibyo bashigaje, bitewe n'uko akazi kaba katuvunye, natwe bazajya barya ibyasigaye. Akazi ko mu rugo kararyoha kuko ababosi bacu Mwiriwe. bajya barya Abahano. ibyasigaye. Mwiriwe, mwiriwe. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Amakuru ni meza. Bitesi. Ni sasa. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Musaza wanjye arimo? Musaza wawe? Mm. Muzi musaza wawe? Wiki? Ntabwo muzi musaza wawe. Musaza wanjye ntabwo umuzi? Ukorera nde se hano? Nkorera bosi Kimomo. Mbese kimomo ni iki? Kimomo ni izina ry'umugabo. Akaba ari iki cyawe? Akaba ari iki Ni papa cyanjye? wawe? Ni bosi wanjye. Mbese ukora bwose kuki utazi izina rye kandi bamukubaza ukavuga ngo ntawe? Musaza wawe hari igihe Nyakubahwa se uzi uko yitwa, nkubwira uko yitwa. Mabuja. Eh. Ah, mabuja. Yuriyana arahari? Turutse ikarenge aho Rwamagana tumuzanira kawa, twari tuje kubasura. None se mubona najyaga mbona hano ko mutarimo ntarimbazi mu bo mu muryango. Ese nta nubwo abashyitsi karibu? Uretse kubaha karibu, ni ngombwa guhita mbaha karibu? Ko muje mumbaza bosi, muje mumbaza karibu. Umva, ahubwo fata urugwagwa rujyane mu Tuzane urwagwa se. Uza gutuma n'agafata aze akajya mu rwagwa. Uze ujye kunzanira fanta ku muhanda. Ndajya kuyizana. Gira vuba ariko. Ndajya kuyizana rwose. Ninjiza urwagwa njye kuzana no kuzana n'agafanta nawe. Nanjye ndanywaho hano ariko. Urabunywa kuva. Ihute se nyine. Ya. Abakozi b'ubu. Ni iryo mabuja. None se mabuja, uwasiga se negetse wano mu nkareka? Wegeka, wegeka ibiki? Uzaguma hanze. Urugo rwa musaza wanjye se urufunga gute? Ako siko nta n'isoni ugira. Ubwo reka tube twicaye mu Ihute ahubwo none ahangaha. Ntacyo, reka nihute, ndaje, ndaje, ntacyo, sawa. Abakozi mu rugo nta bwenge bagira. Ubundi ubu ngubu abakozi b'ubu babaye gute? Amafaranga wasize. Umva, hamagara, hamagara wa Ndaje, madamu tagisimire naze dupakire, nta kintu aze. twazijyana umuntu. Byose byose. Uriya Utu dutebe mbona. Uriya mukozi baramwirukanye, ubwo agiye gufunga ibintu byose twabipakiye twigenda. Agateleviziyo. Ameza, isahani, nta kintu twazijyana umuntu ari na kimwe. N'utu dusahane yari ari koza twose turatujyana, nta santime. Halo. Mwiriwe. Yego, niwe. Juliana, wasekewe n'amahirwe adasanzwe. Utsindiye 800,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Ibyo bifaranga byose? Wabitsindiye rwose kubera gukorana neza na kampani yacu. Wabitsindiye rwose. Murahita muyampa se? Turahita tuyaguha. Ubyakiriye gute? Birandenze. Ibyo tuzakomeza kukohereza n'andi. Ahubwo nimuyanyoherereze rwose mite nyarutira. Kugira ngo uyafate neza rero, hari ibintu tugiye kugusaba ubanza gukora kugira ngo ahite akugeraho. Yego. Ufite telefone yawe? Yego, ndayifite. Aha, noneho ugiye gukanda akanyenyeri. Yego. Akanyenyeri wagakanze? Yego, nagakanze. 183. Yego. Akanyenyeri. Yego. Urwego. Yego. Aha, shyiraho nimero yanjye kuguha, 077. Shyiramo 88032. Yego, ndakumva. 12. Yego, nabirangije. Shyiraho akanyenyeri. Yego. Harya wambwiye ko ufite amafaranga angahe kuri telefone? 120,000. Ngaho shyiraho umubare witwa 110,000. Yandikamo 110, 110,000. Shyiraho akanyenyeri. Shyiraho wa mubare w'ibanga usanzwe ukoresha. Yego, nabirangije. Umubare w'ibanga wawushyizeho. Kanda urwego. Ngaho kanda yes. Yego. Wabikanze? Yego. Sawa rero, amafaranga uhita ureba, ugiye kureba muri message uhita ubona amafaranga twoherereje. Yego, nabikoze. Sawa rero, ngaho uryoherwa n'ayo mafaranga akugeraho. Murakoze cyane rwose, Imana ibahe umugisha. Sawa. Yego. Amafaranga, mbega amafaranga ngiye kurya! 800,000! Mbega Imana, mbega amahirwe! Baba we Kimomo, aya mafaranga sinzigera nyamwereka umunsi wa rimwe. Nzagura baze nziza, abana mbagurire amasupurese n'amapantaro, ayandi nyabike kuri konti. Ahubwo reka ntuze nicare hamwe ndebe balance, ndebe ko yangezeho. Mbega amahirwe we! Ariko amasenge, Imana yumva gusenga. Reka ndebe ko yagezeho bitonze. Mbega amafaranga menshi bampaye we! Bagira ngo batoranyije abagore ngo kubahemba ngo iki! Ariko Mana yanjye, cyakora Imana ikora ibitangaza. Reka nze ndebe muri ya message ngiyi, message 120 nohereje. Cyo ndabigira nte none? Yaba ari babatekamutwe, uzi ko ari njye wayohereje? Ndabigira nte mwakagira Imana mwe? Kimomo aranyica we! Dore muri message biri kugaragara ko ari njye wohereje amafaranga. Ayiwe, uzi ko abantu ari abatekamutwe! Ayiwe, ibi ni ibiki? Ndagira nte ko ngewe nduzi nta message nigeze ndosova se nakira muri telefone yanjye? Ayiwe, ndapfuye! Kimomo aranyica we! Aya mafaranga yari yayampaye mu gitondo ngo nze kuyaguramo isima. Ndasobanura iki kuko ni Mabuja, Mana yanjye. mabuja, mwiriwe. Ko nitereye umutwe, ko teka umutwe bangize. Wabaye iki se mabuja? Hano dufite abashyitsi. Abashyitsi? Hari mushiki w'umugore waje hano mu nzu. Ntabwo abashuje? Nawe ko baradutuye n'ibyo kunywa. Naje mpita nicara aha ngaha nitereye. Bari bantumye akantu hano hanze. Mwimutse ko ntuzi nta ntebe, nta kintu na kimwe kiri muri salo? Ibi ni ibiki? Ibi ni iki? Mwimutse se ko? Ibi ni iki ko ntuzi nta inzu yera, nta kintu na kimwe kirimo? Mwimutse sinabimenya cyangwa na nanjye? Ibi ni ibiki? Ndagira nti Mwiriwe. Mwiriwe neza. Yiri. Mwiriwe. Karibu. Hano se ko mbona wiriwe? Wiriwe. Karibu, karibu. Gasura nka wiriwe. Ese byabereye aha kandi noneho ni ibiki? Ko nuzi mwese amarira, nkabona wowe, nkabona wijimye. Ibi ni ibiki byabereye hano muri uru rugo rwawe? Kwa Kimomo habaye iki kandi? Wazanye iki kandi? Ni iki wakoze noneho Yuriya? Byagenze gute Gasura? Mbozi, hano haje abashyitsi, noneho wazanye n'ibyo kunywa ngo ni mushiki wawe ngo uturuka ngo irangwa hakurya za Nyabarongo. Mushiki wanjye? Njye mfite mushiki wanjye hariya hakurya? Dore ni Ari he? Ari hano mu nzu se? Inzu irera de, nta kintu kirimo. N'ibintu bazanye hano harimo urwagwa, kirimo. Ibindi bikapu babijyanye mu nzu. Uru ni urwagwa bazanye? Urwagwa? None se bazanye urwagwa gute? Puh! Aya mazi niyo uvuga ngo ni urwagwa bazanye, bagutekera umutwe. Kimomo. Bazanye amazi se? Reba mu nzu yanjye. Se amazi ariko Amazi se? Ayiwe nyagasani we, inzu bayejeje we! Ni ibiki bibayemo muri ubu? Niko televiziyo yanjye bayijyanye. Yasubira mu rugo, Mana yo mu ijuru, ndagira Oya, ndabica, ngenda bica, ndabica njyewe. Byagenze. Byagenze gute mushiki wanjye? Ngo byagenze gute? Haje mushiki wawe ari kumwe n'undi muhungu muremure, muremure yikoreye kino kibido, undi afite igikapu mu ntoki, bavanamo amafaranga 500 barayabona. None se kuki wasize inzu utayikinze? Bavuga ngo barasigara ku rugo ngo Barasigara ku rugo wakicucuwe, ugasiga inzu utayifunze. Ariko ubundi uri gasurangana gasuranga, ubwo bwenge bwawe buracuritse. Ni gute wemera abantu nk'abo b'abatekamutwe koko? Bose bambwiye ko ari mushiki wawe. Bari bagutumye iki aho ngaho? Bantumye mufata ngo ntabwo anywa inzoga, ngo we ngo ntabwo yanywa. We, ubuse ndabigira gute? Ubuse wice se wice? Niko yuriya umva rero, ya mafaranga wari ugiye kugura sima, ya mafaranga naguhaye, yampereze tube tuguze akantu mbe nicaye. Ubuse ndicara hehe? Umuntu w'umuyobozi nkanjye w'umushefu, ya mafaranga ari kuri mobile money uracyayafiteho? Yanyoherereze. Ngo ntayo? Uri muzima se wowe? Ntayo se? Amafaranga naguhaye mu gitondo ngo ugure sima iri hehe? Eh? Urambwira ngo iki se? Nyirambwira byemereza amafaranga, yanyohereza amafaranga hano kuri mobile money, bite njya kugura intebe mba nicaye. Umuntu yanekeye umutwe ngo natomboye, ngo nimbanze ngo mwoherereze amafaranga ngo abone kunyohereza, we natomboye ngo 800,000, birangira nyine nyabuze ntabwo yageze. Yuri, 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 urakinisha ibindi Yuri, Yuri, ukinisha ibindi. Nimba wanayariye n'abandi bagore n'akagakungu kawe n'abagore. Nari nzi ko tugiye kubona amafaranga menshi, arambwira ngo nimbanze nyamwoherereze. Amafaranga 120,000 yose naguhaye mu gitondo wayohereje abatekamo. Nayamwohereje ni ukuri, nari nzi ko agiye kuduha. Ariko si ibi ni ibiki? Ngize ikigoryi cy'umukozi, ngize ikitindi gasa n'icy'umugore. Ubu bwenge bwawe uzi ko uburushwa umeze nk'uyu nguyu ugasirama. Mabuja, nawe twapfuye rumwe. Zibakinuza cyangwa ubu, ariko igihe bababwira ubundi ntabwo mwumva. Igihe ubu hari igihe haba kuri radiyo, haba kuri televiziyo, batababwira ngo mujye mwirinda abo bantu b'abatekamo, akubwira ngo ukanda, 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 wohereza amafaranga, uyamwohereza. Dore uko ugeze Yuriya, reka nkubwire, yewe sinashatse pe, sinashatse kukwica byonyine ntabwo bihagije. Ubu se inzu yanjye barayisaba? Bitwaje ngo hari igihe batababwira agasuramu ko mutagomba gukingurira abantu mutazi, ko mugomba kubanza mukabaza na ba nyir'urugo. Wigeze umpamagara ngo mbaze ngo bashiki bawe? Mumbabarire, telefone yarashize. Reka mbabwire rero, njyewe kimomo mwegere hino mwese mumeze kimwe, mufatane vuba, mufate njya kuzana umugozi njya mbica.